burya tugengwa n'ibyo twemera. Iyo ikintu kitari mu mutima wawe biragoye kucyemera, kuko buri gihe dukurikira ibintu twemera twabashije kwemera ko ari nk'ukuri. Ariko iyo umuntu ahuye n'ukuri, rimwe na rimwe hari igihe ukuri kumukurura akagukurikira. Ahari ushobora kuba warakuze ufite ibibazo, cyangwa ugasanga iwanyu ntibazi Imana, ugakura utazi Imana. Ndagira ngo rero witegereze iyi foto ikurikira. Itegereze neza urebe ibintu biriho. Hariho amashaza, ibishyimbo, imboga, imbuto, inyama, amafi, amazi, amagi n'amata n'ibindi byinshi cyane ntabashije gushyiraho. Wari uzi ko ibi bintu byose ari ubuntu? Yego, ni ubuntu kuko Imana ibitangira ubuntu. Ariko twebwe kubera ko dufite icyaha muri twe, tukabigurishanya, twabigize business. Kuba tubitunze ntibivuga ko ari ibyacu. Bishobora no kubaho tudahari. Urabona buri tungo rifite irindi risa mu gasozi kandi ryibeshejeho, kandi iryo tungo n'ubundi ugasanga turarirya. Nk'inka n'imbogo. Imbogo se ntizibeshaho zitanabana natwe? Ihene se ntisa nk'isha? Inkoko n'inkware, ingurube n'isatura, byose byibera mu gasozi. Hari inyamaswa nyinshi cyane zibera mu gasozi tutarinda kugiramo uruhare kugira ngo zibeho. Hari n'ibiti byinshi cyane n'ibyatsi byinshi byibera mu gasozi bitunzwe n'Imana tutagizemo uruhare. Erega na ziriya nyamaswa zo mu ishyamba barazifata bakazitunga, ariko ntibivuga ko zitabaho tutazitunze. Ibi bintu byose Imana ishobora kubibeshaho tutabigizemo uruhare. No gutera izi mbuto tutaziteye, kuko ntabwo ari twe tuzikuza, murabizi. Hari igihe inyoni zirya nk'amapera cyangwa amatunda, zikagenda aho zitumye, ugasanga za mbuto ziraguye zirameze, zivuyemo ibindi biti. Nk'inkende zishobora kurya imyembe, amavoka, zikagenda ikibuto zikagita nk'ariya kigahita kimera. Urabizi ko umwembe uhita wimeza aho uguye hose, na voka irimeza. N'umuyaga hari igihe ushobora kubihuha ukagenda ukabita ahantu ugahita bimera. Amazi yo ari ahantu hose, si na ngombwa ko twirirwa tuyashaka. Amafi nta n'uruhare tubigiramo ko akura. Ibi bintu byose rero ni Imana ibitanga. Uretse kuba gusa dushaka nko kubitera cyangwa se wenda tukabikorera kugira ngo bikure neza, ariko tudahari ibintu byose byabaho. Ahantu Imana itandukana n'abantu, ibiduhera ubuntu. Twebwe ahubwo nitwe tudakundana. Iki niyo kintu cyonyine tudafite hano ku isi tutabasha kubaho. Tudafite telefone, kera nta nizo twagiraga, ntabwo twari twarapfuye. Udafite inzu yo kubamo wabaho, ushobora gukomeza ukabaho. Udafite amafaranga wabaho. Nk'abasogokuruza bacu nta mafaranga bigeze batunga. Urabizi ko amafaranga yageze mu gihugu cyacu mu 1900 gutyo. Ari abakunda Imana, ari abatayikunda, bose irabagaburira, ititaye ku bayikunda n'abatayikunda. Ariho niyo Imana itandukana n'abantu. Umuntu utamukunda nta kintu mwamupfana, ariko Imana irakomeza ikatugabana niyo twaba turi no kuyituka. Birashoboka ko ahari wavutse ugasanga iwanyu ntibasenga, birashoboka ko wavutse ugasanga ntukunda Imana cyangwa abantu bakayikwangisha. Biranashoboka ko ahari wahuye n'ibibazo, ibibazo bikagukora mu buzima, bigatuma kubera ko wumva ko Imana ihari kandi ishobora byose, bigatuma utayikunda kubera ubwo buzima nyine idahita iza ngo igukuremo. Ariko tekereza kuri iyi foto. Nubona harimo ibiryo dushaka kwikorera ubwacu Imana idahari, umbwire hasi muri comment. Iyi Mana rero, iyi ngiyi niyo yakuremye kandi iragukunda ikanakugaburira. Nubwo hari abantu bagushyiraho amananiza wenda kubona ibiryo bikakugora, bigatuma ukora cyane, ariko ibi biryo byose ni Imana ibiduha kandi biduhera ubuntu. Ariko twebwe kubera icyaha tugahita tubigurishanya. Imana rero iragukunda cyane, kabone wowe niyo utaba utayikunda. Kandi icyo ishaka ni ukugira ngo igukunde, ikuzane mu rukundo rwayo, usobanukirwe neza, umenye iyo ariyo, umenye akamaro igufitiye, umenye n'ikigushakaho. Yigarukire rero kuko iragushaka. Ishaka kugira ngo igukize ikibi, igukize icyaha n'urupfu, utazapfa iteka ryose. Izere Yesu Kristo uzaba uyimenye, kuko niwe Imana yohereje kugira ngo aze kutwiyereka, adukize icyaha. Niwe ushobora wenyine kutwereka Imana, kuko yavuye mu ijuru, niwe uzi ibiri mu ijuru, ni nawe uzi inzira isubirayo. Azakujyana rero akugezeyo.